Ikintu kibi cyambayeho ni ahantu nakoze akazi ko mu rugo, umugabo washaka ko turyamana, turarwana hafi nuko bana nahavunikiye turarwana. Ni hamwe namuganirije umumabuja, ndamuganiriza muhana ariko dinafashe umugabo, arambwira ati si ubwa mbere umugabo aramuzi. Ubuzima bwari bukomeye kuko igihe cyose nabonaga bincanze naravuga ati ubundi wakisubira mu cyaro. Numvaga nakisubira mu cyaro, ariko nahamangara abavandimwe nasize bakambwira ati reka reka, umusaza n'umuza yikudusora ngo ntituri abana be, wowe uri kuzugana he? Ni dati iyo tumeze neza, hari abantu baturwanya bakibagirwa ko Imana data ikeneye kutugira neza, niyo bajya no kuturogesha yohereza marayika wayo akarwana intambara agatsinda, bwacya tukazamura amashimwe. Yes, reka nongere mbasuze kandi mbahereze ikaze. Nshimire gukurikira ibiganiro bya Yooo TV, nshimire by'umwihariko ko wakoze subscribe nawe utarikora ngure ngo uyu ni wo mwanya kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro bya Yooo TV tukibishyira ku rukuta rwacu. Nkuko mubiri turi n'umutumirwa hano imbere, ngira ngo tumuhe ikaze atangira twibwira ubu tuze kubona tuziranye. Tugoye ikaze kuri Yooo TV. Murakoze. Amazina yawe witwa nde kugira ngo tuze kuganira abantu bazi uwo bari kuganira nawe? Nitwa Nyirasabimana Rene, nkaba nturuka Rusizi. Rusizi? Amagana? Ubugarama. Ngira ngo ni Arine tugiye kuba tuganira guturuka Rusizi, ariko uyu munsi turi i Kigali. Nagira ngo wenda babizi bozi ko ara n'urugendo rurerure. Duhere ku nkuru yawe kuva Rusizi kwisanga muri Kigali. Kuva Rusizi yari inkuru ndende kuri njye. Nyaje Kigali nyine nje gushaka ubuzima. Tunyuriremo muri make igitekerezo cyo kuvuga ngo reka mve mu rugo nzamuka ngere i Kigali uko cyaje. Kuntu byagenze, narigaga amafaranga aza kuba make, nkajya nyine banyirukana kubera imisanzu. Kumva umuntu ugeze segondere abatangiye kwishura menshi, mboye nyine bigoranye mu muryango kuko uwanyishyuriraga yari amaze kubihagarika. Rero mbona ubuzima bugumye kugorana, mpitamo guhita njya gushakisha ubuzima nyine. Ndavuga ati ubundi wakigira mu kazi ko mu rugo, ariko nabona amafaranga kuko nabonaga no kurya bigoranye, ko narabwirwa nkaburara nyine. Nkavuga ati si ngubu abakora aka kazi mbarusha iki, uwashaka icyo gukora. Niko gutelefone inshuti yanjye ndabibwira ati nshakira akazi aho ngaho i Kigali akari ko kose, pfa kuba atari ukwicuruza ndaza nkore. Nyine arambwira ati hari umubyeyi w'inshuti ye inze ngo mukorere mu rugo. Bantangije amafaranga make cyane, ariko ndavuga ati kubw'ubushomeri mfite kangende. Wiga mu mwaka wa kangahe? Ari nawe ngira ngo ni wasoreje? Yari mu wa kabiri segondere. Ndavuga ati kanigendere, ariko ngenda mvuga ati ningera i Kigali hari ubwo nzabona ubundi buzima, si akazi ko mu rugo gusa. Mu rugo se byari byifashe gute? Mwari abana bangahe kugira ngo wenda bibashe kwanga? Mu rugo mwari mubayeho gute? Twari abana 7, buri wese ashakisha ukwe. 4 baye bamaze gushaka, dusigaye mu rugo turi 3. Ariko nyine mu rugo nta bushobozi bwari buhari, ko nari mfite papa ariko yakundaga inzoga cyane. Yakundaga inzoga, ibintu byo guhaha ntiyabyumvaga, ibintu byo kwishyura ishuri ntiyabyumvaga. Buri wese nyine akaba ari ukwigwanaho. Ubwo umwe agahaha none undi agahaha ejo. Muri mwebwe abana? Yego. Ese ubwo amafaranga mwaga muyakuye he? Naracuruzaga, nabanjije ngacuruza imboga izidodo, nkagenda nkarangura nk'akabase ngacuruza, bigezeho nzivaho njya ku itomati. Mbese icyo nabonaga gifite amafaranga nicyo nageragaho, no mu mbuto hose nazengurutse. Ibyo se wivangaga n'ubuzima bwo kwiga cyangwa wari umaze kureka ishuri? Nabikoze niga, najyaga kwiga, navayo ngahita nirukanka nkajya ku isoko gucuruza kuko twataga saa 11 ngahita njya ku isoko.
mu cyumweru nageraga umunsi umwe nsiba nkajya kurangura, namara kurangura ejo nkagaruka ku ishuri, igihe mvuye ku ishuri nkajya gucuruza. urangije avuga ati ubuzima nabona bitazakunda reka nigire i Kigali waje wumva ko ubuzima bugiye kugenda gute? Numvaga ngiye gukora akazi ko mu rugo, nyuma yaho nkumva ko ngomba kuba n'umuhanzi. Naje mfite ibintu bibiri, mbati ngiye gukora akazi ko mu rugo ariko nimbona ubushobozi nzaba n'umuhanzi. Hanyuma se ugeze i Kigali ibyo watekerezaga n'ibyo wasanze bihuriye hehe? Nasanze bifite itandukaniro ryinshi cyane. Guhita umuhanzi nabonye bitoroshye, nkora akazi ko mu rugo aba ariko ngumamo, njya mu byo kudoda byose ndavanga, aho kuba umuhanzi mbona ni inzozi ziri kure. Hanyuma se ubu ngubu bihagaze bite? Nyine ubuzima uri kubutwara gute? Umaze imyaka ingahe i Kigali muri ako kazi kose katandukanye wagiye ukora? Maze imyaka 5, namaze imyaka 2 nkora akazi ko mu rugo, nyuma nkavamo njya kwiga kudoda, ntangira no kujya mfata ibiraka. Bigeze biba ngombwa ko nsubira mu kazi ko mu rugo ko nabonye kudoda udafite imashini, udafite naho ukorera, nyine biba bigoye ko yabaga ari ibiraka. Nero nsubira mu kazi ko mu rugo gutyo, nahabona bincanze nkaba narera n'umubyeyi ngenda tukibanira nkamufasha, ariko nkaba mpari ndi gushaka uburyo niga kudoda. Ubwo buzima nagira ngo duhereze ishusho y'ubwo buzima wari ubayemo, akazi ko mu rugo ukavamo ukajya kudoda, duhereze nyine ishusho mu magambo arambuye y'ubwo buzima ukuntu bwari bukomereye kuri wowe. Ubuzima bwari bukomeye kuko igihe cyose nabonaga bincanze naravuga ati ubundi wakisubira mu cyaro. Numvaga nakisubira mu cyaro, ariko nahamangara abavandimwe nasize bakambwira ati reka umusaza n'umuza ari kudusora ngo ntituri abana be, wowe uri kuzugana he? Byarancanze ku buryo nicaye nkajya mvuga ati se ubundi maze iki? Se umusaza yarabihikana bonaga muri abana be yashingiye kuki? Nyine yarajonjoraga akaba yavuga ati we sinkuzi, we nturi uwanjye. Ubwo yavuga ngo nturi uwe, nyine ubwo yashaka kwita uva mu mubare w'abana be. Wari uwe cyangwa nawe yakubaraga nkaho utari umwana we? Ngewe yaranyemeraga, uruhande rumwe akavuga ati uri uwanjye, undi mwanya ati ubundi uri uwahe. Mbese nanjye nta cyiciro nari ndi mu gihe cyose yambaye ati uri uwande, undi mwanya ati mwana wanjye, nyine nkabura icyiciro, nkumva nyine birancanze. Ibyo bintu ubonaga umubyeyi yakwihakana kandi uzi ko ari we papa wawe, byari bisobanuye kuri wowe? Byarambabazaga cyane ku buryo nagenda nkabaza mama ati se wabanye na papa, hari abandi bana babyaye ku ruhande, byagenze gute? Akambwira ati papa wawe niwe mugabo wa mbere twabanye, ni namwe bana nabyaye, nawe ninjye umugore wa mbere twabanye. Ahubwo birashobora kuba biterwa n'inzoga cyangwa ari nk'ibindi bintu abatekereza muri we bituma aba yavuga ati ntabwo abaza, kuko yakwihakanaga iyo bagugize mu bibazo, ntabwo ati ubundi wowe uri uwande. Hanyuma se umaze kujya i Kigali muracyavugana cyangwa ntabwo muvugana? Ndamuvugisha rimwe na rimwe, kenshi mvugisha mama. Papa mba numva nyine nta rukundo mufitiye ku buryo nagira n'ibiganiro nawe bitewe n'ubuzima yatumye nkuriramo butoroshye. Nakuze mbese numva mwanze. Birumvikana, nagira ngo noneho utubwire muri nyuma y'iyo myaka 5 uri i Kigali mu buzima bugiye bunyuranye wagiye ucamo, n'iki kintu kibi cyabakubayeho uvuga ati muri ubu buzima ikintu cyambayeho kibi ntazibagirwa ni iki ngiki? Ikintu kibi cyambayeho ni ahantu nakoze akazi ko mu rugo, umugabo washaka ko turyamana, turarwana hafi nuko bana nahavunikiye turarwana. Icyo kintu sinzakibagirwa kuba najya gukora ahantu umuntu tukarwana ashaka ko turyamana. Byatangiye bite kugira ngo ashake ko muryamana? Byatangiye umugore yajya ku kazi bakajyana, we yagera imbere akagaruka akabati nicyo yibagiwe. Yageraho nicaye akambwira ati ngwino nzanira inkweto, genda ujye kunsasira uburiri, kandi nkamubwira ati ibyo simbyemerewe, ndi umukozi ntabwo nemeye kwinjira mu cyumba cyane. Akampa nk'igihumbi akambwira ati jya kugura amayinite
ari kuzisubiraho reka ubwana akagenda undi munsi akagaruka akambwira ati naragukunze nkamubaza ati se wankunze mu buhe buryo ufite umugore n'abana banduta unkunda uhereye kuki unkunda urukundo nk'urw'umubyeyi yakunda umwana we cyangwa unkunda nko kuvuga ati ushaka kungira umugore niko kumbwira ati ngabanyifuza yabimbwira rero ngahita muca iruhande ngahita ngenda nkiyihugisha mu tundi turimo nkamucika gutyo rimwe nibwo yaje rero asanga ndi gufura arambwira ati nimuzanire utuntu mu cyumba abakubiseho urugi ashaka ko turyamana rero twararwanye ibintu byose turabimena nta mundi muntu wari uri mu rugo se kugira ngo we nabe yagukiza cyangwa yatabara oya ntawe abana bose bari ku ishuri mama wabo ari mu kazi aho hantu se wahikuye gute uwo munsi turwana nashatse gusezera mbona ukwezi kwa ndavuga kugira ngo umucike cyangwa byabayeho mwararyamanye oya ntabwo twaryamanye kugira mucike twagumye kurwana nza kubona indorerwamo iri mu cyumba umugore yirebagamo niyo namubwiye ati niwongera kunyegera ndayigukubita nimba yarayibonye akagira ubwoba noneho mu gihe ndi kuyimwereka umva sinzi akandi kantu kameze nk'akabuye nabonye aho ngaho ndamubwira ati ndakumena umutwe noneho mbona umugabo yasaze mbonye yasaze yaranyegereye mfata yandorerwamo nyimukubita ku kaboko arakomereka mu kuyimukubita ndasunikagwa nk'iri akubita umutwe ku nzu yakubise umutwe ku nzu mbona ko nyine acitse intege mpita imfunguzo ndafungura ndirukanka umuntu ahita yibaza uwo mugabo ameze ate ukurikije taye yawe imbaraga ufite wasunitse akagwa hirya ngiyo kubyuka bikanga uwo ni mugabo nyine ameze ate wamusobanura gute nabonaga ari umugabo wiyubashye ahubwo icyatumye mbishobora nuko nari maze kumukubita cya kirahure akiri kureba uburyo ari kuvirana ku ntoki wumva ntiyari yiteguye ko nshobora kugira ikindi nkora nabonye ikirahure ntacyo kimutwaye we mu gihe akihugiye hareba uko yabaye niko guhita nsunika mu kumusunika idirisha ryari rifunguye ry'icyumba abakubiseho umutwe akubiseho umutwe ahita agwa yicaye aho ngaho nyine none se yashaka ko muryamana ku mbaraga hari ibyo yagushukishije kwizeza ibitangaza runaka ubundi yabishakaga mu buhe buryo yabanze kunshukisha amafaranga akambwira ko azampindurira ubuzima akambwira ati ndahita ngushakira ikindi kintu cyo gukora nuramuka wemeye kuryamana nanjye ndamubwira ati ntabwo ari cyo cyamvanye mu cyaro icyamvanye mu cyaro ndakizi kuryamana nawe rero si umuco wapi uzaryamane n'abandi igihe ntibishoboka mu gihe abonye bidashobotse rero nibwo yashatse kubikoresha imbaraga ambwiye ati bibaho cyane kuko byambayeho nka gatatu nk'ahantu hatatu hatandukanye ugatekereza ko isi impamvu wifuza ko muryamana ari iyihe njye naricara ngatekereza se nitwara nabi imbere yabo ako nakireba nkabona imyambarire nambara mba nikwije ku buryo nta muntu wanjye wavuga ataranyifuje nyine njye ngatekereza ati ni ya minsi ya nyuma turimo kuba abagabo batanyurwa n'abagore babo bose si uko ari batatu uburyo bakoreshaga mu kugutereta wabonaga ari bumwe cyangwa byabaga bitandukanye benshi babiri bahuriye ku buryo bumwe bwo kunshukisha ko bampindurira ubuzima undi aza ambwira ko nkeneye kuryamana nanjye akampa amafaranga bikarangira bose ubasha kubahakanira narahakana nkababwira ati si cyo cyanzanye none se ukurikije ubukene wari urimo cyangwa se impamvu yakuzanye i Kigali ubonye amafaranga mu buryo bworoshye kandi menshi arenze umushahara wakoreraga imbaraga zo kuvuga ngo ibi ndabyanze ntabwo ari bube wowe umva warazikuye kuki icyabinteraga narebaga mu cyaro aho naturutse nareba ubuzima buriyo nkabona buragoye ngatekereza siningema n'uyu mugabo Yashakantera inda ari umugore wanyizeye akanzana mu rugo azambona gute ndi umukozi ese ubuzima bwanjye buzagenda gute nkabitekereza nkumva ngize ubwoba none ikindi ngatekereza ko ari n'icyaha none bigatuma nyine mvuga ati niyo byagenda gute ndihangana ntabyo ndi bukore aho hose hari abo bashirwanira na mabuja wawe ubwira ati umugabo wawe wenda yashatse ko turyamana byagenze gutya na gutya ni hamwe namuganirije umumabuja ndamuganiriza muhana ari kode nafashe umugabo arambwira ati si ubwa mbere umugabo waramuzi
arambwira ati gusa nimubera imfura sinzabyemera, kambwira ati ahubwo nuzajya ubona atangiye kukurwanya unyandikira mbashe kuhagera kuko yakoraga hafi yo mu rugo. ndagira ngo tukiri kuri icyo ngicyo, hari bagenzi bawe, hari abana mungana bakora akazi ko mu rugo bashaka guhura n'ibishuko nk'ibyo ngibyo, nihe nama wabagira? Inama nabagira rwose, benshi mbona babyemera ko hari bamwe na bamwe tuba tuganira bakambwira ko babyemera, ariko njye inama nzima nababwira ni uko mu gihe yageze mu kazi ari gukora ko mu rugo bosi akamwifuza si ngombwa guhita amwemerera, kuko hari igihe akwangiriza ubuzima bukajya hasi hahandi wiri kuvuga ngo uri umukozi wo mu rugo, ugasanga ari umuryango ntuwusubiyemo, ugasanga n'ayandi utwite ubuze aho yerekeza cyangwa kwanduje izindi ndwara. Inama nabagira niyo kwihagararaho bakabasha kumenya icyabajyanye. nkawe se warebaga waba urumva burya ahantu uba ubona situwasiyo hari ukuntu imeze mu rugo, ibyo bintu kuki bikunda kubaho ngo umukoresha ashaka kuryamana n'umukozi kandi afite umugore we akunda? wabonaga ari uko umugore batabanye neza cyangwa wabonaga ubundi biterwa n'iki kugira ngo yifuze kuryamana n'umukozi? Nge henshi nabonaga ari ukutabana neza n'umugore, ugasanga nk'urugero umugore aryama hawe icyo cyumba, umugabo akaryama hariya, cyangwa none bararana umugore agafata icyo cyumba, ugasanga nyine n'ubwumvikane buke buri hagati yabo. reka tugushimire ko wabashije kwitwara neza ukikura muri icyo gishuko. hanyuma se wenda nyuma yaho ubu ngubu urimo urakora akahe kazi? Muri iyi minsi n'ubundi nsa n'utari mu kazi, kuko akazi ko mu rugo nabonye kandambiye, ngenda kwicara ku muntu w'inshuti yanjye ndamubwira ati ndashaka kumfasha nkasoza kwiga kudoda. Ubu rero ndi kwiga kudoda. uri kwiga? tuvugana umbwira ko ushaka ko dukorana ikiganiro, wambwira ko ufite indi proje y'ubuhanzi. ibyo byo byaje kuza gute kugira ngo wenda nabyo tubyinjiremo tubone kuza gusoza? Iby'ubuhanzi byatangiye nkiri mu cyaro, mfite imyaka 9, nkicara nkareba nk'ubuzima, kuko nakundaga kugira umugisha wo kuba nahura n'abantu bambwira ati bimeze gutya na gutya tubigenze ute, kuko bari banziyeho nk'umuntu ukunda kugira ibisubizo byinshi, nkaba nagusubiza ati bigende gutya kandi ugasanga bibaye byo. Rero kwakunda abantu banganaga n'abana turi mu rungano bambwira ubuzima barimo, nareba ubuzima buri hirya, bigatuma ngenda mikuramo amagambo ngakora indirimbo, nkakora nk'agatero ka mbere byatangiye mfite imyaka 9. Namara gukora nk'igitero kimwe nkabikorera mu mutwe sinandike ngatuza, undi munsi ngakora gutyo kugeza indirimbo yuzuye. hanyuma se uyu munsi muzika ihagaze ku ruhe rwego? Ndumva itangiye kuzamuka gake nubwo itaragera kure, umaze gusohora indirimbo 2 nubwo zikiri audio nta bushobozi. ubushobozi bukuye ko tuzi ko gukora indirimbo bitaba byoroshye, ubwo buzima wari urimo, akazi wakoraga katakwemera kwisanzura no kubona ubushobozi buhagije, wabigiye ubashe kujya muri studio? Bwa mbere nahuye n'umuntu arambwira ngo reka nkusorere audio indirimbo ya mbere, nawe ubushakishwa yo gukora video. Aranyishyura nubwo hasigaye mu duce duke nkatwishyura ku mafaranga nakoreraga mu kazi ko mu rugo. Iya kabiri naricaye ndavuga ati se uko umuntu wajya avuga ngo Imana ifashe uwifashije, uwazishakishamo nkayika amafaranga nkajya gukoresha iyanjye ndirimbo ngewe ubwanjye nishyuriye. Amafaranga nayakuye mu kazi ko mu rugo njya kwishyura indirimbo audio. ukora iyihe njyana cyangwa se uririmba kubyerekeranye n'iki kugira ngo uze kutunyuriramo muri make uturirimbira, ariko wamaze twamenye ngo injyana ukoramo ni iyihe? Injyana nkoramo ndirimba indirimbo za gospel. Kora iki se wahisemo gukora gospel? Niko nakuze numva ko muri nge ngomba kuzaba umuhanzi kandi mvuga indirimbo zirimo ubuhamya bwo kwigisha abantu bakava mu byo barimo, ko nabonaga abantu benshi bayoba bagakora ibintu bibi. tukiraho ngaho rero agira ngo utunyurizeho imwe mu ndirimbo zawe abantu banumve ngo uyu muhanzi turi kumwe abikora mu buhe buryo?
yose cyangwa nka gake. ushobora kuririmba agace kamwe cyangwa se tubiri bitewe n'uko wumva bimeze ku ndirimbo zawe zose ushobora kuba warakoze cyangwa se izo haba iyo wanditse haba iyo washyize hanze uri buze kumbuza abantu nyine uburyo uririmbamo. Ngiye kuririmba koza nasohoye hari ikibazo. Bene dati iyo tumeze neza haba hari abantu baturwanya bakibagirwa ko Imana data ikeneye kutugira neza, niyo bajya no kuturogesha yohereza marayika wayo akarwana intambara agatsinda, bwacya tukazamura amashimwe. Niyo bajya no kuturogesha yohereza marayika wayo akarwana intambara agatsinda, bwacya tukazamura amashimwe. Bivuze mu izina ry'uwatsinze, mu kwizera dufite imbaraga zirukana n'abadayimoni, tuzikomora ku Mana data. Nibyo Yesu yaratsinze, abatwanga ntacyo badutwara. Nibyo Yesu yaratsinze, abatwanga ntacyo badutwara. Bivuze mu izina ry'uwatsinze, mu kwizera dufite imbaraga zirukana n'abadayimoni, tuzikomora ku Mana data. Nibyo Yesu yaratsinze, abatwanga ntacyo badutwara. Nibyo Yesu yaratsinze, abatwanga ntacyo badutwara. Urakoze cyane ariko ngira ngo utunyuriza kandi kamwe wenda mu zindi ndirimbo ufite kugira ngo tuze kujya kuri music abantu bamaze kumva ubushobozi bwawe. Iri hanze cyangwa itarasohoka? Niba itarasohoka cyangwa se ikaba yarasohotse. Kandi yasohotse. Umugabo Yobu yarageragejwe, natwe bene data turageragezwa. Ibyo yiringiye byaje gukurwaho, kimwe yuko natwe bijya bikurwaho. Urugero rwiza nuko yabigenje, shaka yuko natwe ariko tubigenza. Ibyo twita ibyago ntibikadukange, kuko Imana data ihorana natwe mu bihe bigoye no mu bikomeye. Iyo dusenga ihorana natwe. Ibyo twita ibyago ntibikadukange, kuko Imana data ihorana natwe mu bihe bigoye no mu bikomeye. Iyo dusenga ihorana natwe. Ngira ngo abadukurikiye mwabashe kumva ubuhamya bw'uyu mwana w'umukobwa ukiri muto nk'uko bigaragara, ucishije make kandi witonda. Mwumvishe ko aririmba, mukumva ubutumwa atanga. N'umwanya wacu kugira ngo tumumenye ngo uyu mwana se murabona ashoboye bingana iki, twamufasha iki, wabishaka cyangwa se kubabishoboye. Ubundi tubwire izo ndirimbo zawe nyuma yo kuzikora uzishyira he, cyangwa se uwazishaka yazikure kugira ngo abashe kuba yagutera inkunga mu buryo bugiye butandukanye. Indirimbo nasohoye nakoze channel kubera ko hari umuvandimwe mfite umfasha mu kuririmba, yanditseho Yashakaga. Nizo ndirimbo ziri. Ako benshi hari igihe bandika Yashakaga kuri channel ntibayibone bitewe n'uburyo babyanditse. Hari ukuntu wandika rino ugashyiraho iriya ntoya ingufi atari y'agakoni, ugasanga bakweretse abandi barino. Nabonye benshi icyo kibazo gikunze kubaho, bayisacinga bataka. Reka tuborohereze, uzakurikirana cyo kiganiro mwemereye ko link nzibuze kuyipininga munsi y'ikiganiro ku buryo bazabasha kuba bayibona kuri bworoshye. Yego nibyo byiza kuko benshi barandika bakayibura.
ndagira ngo mbere yuko tugana ku musozo utubwire imigabo n'imigambi cyangwa se intumbero yawe muri muzika kubanza umuhanzi byo numva namaze kubikandagira ariko sindamenyekana ikintu nasaba abantu bankurikiye uwakumva afite mbese nk'umutima wo kuba yamfasha rwose mfite indirimbo nyinshi kandi nziza ariko nkeneye nyine umuterankunga nubwo umuntu yandika akasohora indirimbo ariko mu buzima busanzwe mu buhanzi umuntu aba akeneye manager agakenera umuterankunga ubwo nyine ndasaba uwashaka kumfasha wese kubufasha yabucisha kuri nimero yanjye ni 079 11 74 95. ngira ngo uyu mwana w'umukobwa arakoze tumushimire ko yateye intambwe mu buryo butoroshye aho dukora naho yaturutse harimo urugendo runini yitanze kugira ngo aze atange ikiganiro wowe wacyumva ukumva ko hari icyo wamufasha kugira ngo muzike yiwe itere imbere ukumva kwihangana yagize intambara yarwanye ukumva ko ushobora kuba wamufasha nimero niyo nta kindi kintu nimero iri buze kumara aho uretse kuba wawunyuraho kugira ngo ubashe kuvugana nawe ukamugira inama ndetse waba ushaka no kugira ku icyo wamufasha ukamufasha sibyo hari ikintu babwira abakunzi bacu ikindi nababwira ni ukujya nyine kuri YouTube bagasacinga Yashakaga bakaduha share na sub abadukurikiye ibyo bintu biragoye gushyigikira uyu mwana tugakora subscribe tugakora share hari ubwo bigoye ni umwanya wacu rero kugira ngo tumufashe tumushyigikire nawe abashe kuzamura impano yacu niba nta kindi twasoza yego murakoze shimira n'abadukurikiye Imana ibahe umugisha reka nshimire wafashe umwanya bakurikira ibiganiro bya Yooo TV tubwira ngo bigana nakagaruka ni byinshi bigiye bitandukanye tuzakoza kubagezaho twari kwe n'uyu mwari wacu Aline reka tumushimire dushimire n'abari badukurikiye ciao ciao